Amahoro y'Imana bavane. Nagira ngo mbasangize inzozi narose. Nari mpagaze ahantu mu busitani bwa kimeza, ubusitani bwiza cyane burimo n'ibiti n'ibihuru. Noneho mpagaze gutya, inyuma yanjye hari abantu. Buri gihe nkunda kurota hari abantu bandi inyuma, ariko ntazaba ari bo gusa, mpagaze mu bantu. Noneho hashize akanya ndahindukira nshaka kugenda, kuko numvaga nabo basa nk'abari kugenda. Noneho nanjye mpindukirana nabo turajyana, ariko bandi imbere. Noneho bageze imbere, bamajije kurenga igihuru kimwe cyari kiri imbere yacu, nsa nk'uwikanga akantu, ndahindukira. Nuko mbona umuntu aturutse hejuru mu ijuru mu bicu, aramanuka aza aringaniye nanjye. Araza ahita ampagarara iruhande, arambaza ngo: "Mbese uracyankunda cyane?" Ndamusubiza ngo: "Yego." Hanyuma arambwira ngo: "Genda wigishe abantu banjye." Nuko rero niyemeje gutangira kuganira namwe, nkabagezaho ubutumwa bwiza, ibyo nabashije kumenya. Hari ibintu bitatu by'ingenzi nahawe ubushobozi bwo kumenya no gusobanukirwa. Ni ibintu bitatu by'ingenzi cyane muri iyi si. Umuntu ubashije kubimenya abasha gusobanukirwa uko isi iteye n'uko isi ashobora kuyibamo, kandi akayibamo mu buryo bwiza, akabana n'Imana. Akaba ari kurema, uko ibiremwa biteye, uko bikora, uko bikorana, ndetse n'uburyo bihagarika gukora bisenyutse se cyangwa byangiritse. Ikindi cya kabiri tuzaganiraho, tuzaganira ku rukundo. Urukundo ni rwo rufasha ibintu byose, kuko urukundo ni Imana. Muri Yohani wa mbere, umutwe wa 4, umurongo wa 8, batubwira ko Imana ari urukundo. Icya gatatu tuzaganira ni icyaha. Icyaha uko cyinjiye mu isi, uko cyangiza abantu, uko cyonona ubuzima bwacu, ndetse kikangiza kamere yacu, ku buryo iyo tugeze ku Mana ibona tudasa n'ibiremwa yaremye. Ibyo nabyo tuzabiganiraho, kuko icyaha birashoboka kukirinda, kandi iyo umuntu amaze kugisobanukirwa amenya n'uko ashobora kukirinda. Hari ikintu Satani yinjije mu buzima bwacu. Iki kintu nicyo gituma, nicyo ibyaha byose bishingiye. Umuntu umaze kugisobanukirwa rero afite ukuntu akirinda ku buryo atongera gukora ibyaha. Iki kintu rero ni nacyo cyagushije Satani, nicyo kigusha abantu, na n'ubu nicyo kitugejeje kure.